Uwiteka aravuze ngo nzakujya imbere. Uyu munsi ntago ari Mose uri kubibwirwa, ntago ari nde Sididiyoni, oya ninje ni wowe. Haleluya. Uwiteka arakubwiye ngo azagira ate? Koko azakujya imbere. Imana ivuganye nanjye kizanja imbere. Nje bivuga wowe urumva iki kiganiro hita witunga urutoki uvuga ngo Imana ivuganye nanjye kizajya imbere. Uravuze ngo izazana n'izindi ngabo abantu basanzwe batagira ute batazi. Ako niko agaciro k'umuntu wavuganye n'Imana. Mavubi. Haleluya. Agaciro k'umuntu ubundi wavuganye n'Imana ntago Imana izana ingabo abantu bamenyereye. Kandi urugamba rw'Imana ntago Imana iruzanamo ingabo zisanzwe zimenyereye. Ntago Imana izana ibirwanisha abantu bamenyereye. Ahubwo iravuze ngo nzazana. Haleluya. Igitinyiro cyanje kuri wowe kandi muri cyo gitinyiro nzazanamo ibirwanisho. Haleluya. Nzazana ingabo zanje ariyo Mavubi. Mutima wanjye himbazi yo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Mutima wanjye himbazi yo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana kuko ndamahoro. Mutima wanjye himbazi yo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Mutima wanjye himbazi yo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Amen. Amen. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirishya abandi batamba. Yesu tarobanura ku butoni, araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yarima uzageza he, gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Unga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wampaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, zaburi ndirimba si ya Benazafu, nimva mutima ayizanye mfite ubuhamya bw'igendera. Haleluya. Amina. Yesu bakunzi ba Koko with the TV show, ni gutyo twatangiye turirimba zaburi yacu, apana zaburi ya Dawidi cyangwa ya Benazafu, ahubwo twuzuye amashimwe kuri uyu munsi tariki 21 z'ukwezi kwa 2025. Nuko turi amahoro. Imana ishimire, kadushimire abakoze subscribe kadushyigikira, tukatuka umuryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro ariko bwa mbere ukayikandaho. Imbere ya kamera turi kumwe na Ingabire Judith Mama Rehema, inyuma ya kamera muri kumwe na Tubimana Concorde. Eka dutangire n'isengesho nikari umukozi w'Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Turavuze ngo nubwo amagambo yacu ataba menshi, shimwa mwami kuko turi amahoro. Aye Mana turagushimye, izina ryawe nirihimbazwe. Turagushimye kuvuga izina ryawe biraturyoheye. Nubwo amagambo yacu ataba menshi, ariko ushimwe kuko turi amahoro. Uhimbazwe. Tugushimiye imbabazi watugiriye, turagushimye ko wabanye natwe, wabaye mu ruhande rwacu, wakoze iby'imbaraga, wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana. Dusobanukirwa agaciro ka zaburi yacu, twaririmbaga zaburi z'abandi
ariko uyu munsi turaririmba zaburi zacu. Imana nihimbazwe, buri mwe wese muri twe afite ishimwe yagushima riri ku ndiba yo mu mutima. Twibutse imirimo yawe, twibutse ineza watugiriye, twibutse imirimo wakoze mu ruhande rwacu. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Uri Imana yacu bwite, uri Data twese mwiza. Twinjiye mu kiganiro cyawe kubw'imbabazi utugire kuri uyu mugoroba, tugiye kuganira n'ishengero ryawe. Reka buri mwe wese akugirireho umugisha, kandi icyubahiro cy'Imana kibe muri twe. Buntu no guhazwa n'Imana bihane natwe ibihe byose mu izina rya Yesu. Amen. Shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga ya mirimo imwe twakubonanye. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe Data, wowe ntujya uhemuka, kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo Mana yacu, kuko urabikwiriye. Wowe Data, wowe ntujya uhemuka, kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo Mana yacu, kuko urabikwiriye. Mana ntumeze nk'abantu ngo utubwire ibinyoma, kandi ntukora nk'abantu ngo wicuze ibyo wavuze. Ukomeze isezerano kugeza ibihumbi. Mana ntumeze nk'abantu kandi ntukora nk'abo. Wowe Data, wowe ntujya uhemuka, kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo Mana yacu, kuko urabikwiriye. Yewe wabaye senga, yewe wishimye ririmba. Turi kwirimba kuko turi amahoro, kuko Umwami Yesu aturinze. Amen. Nukuri pe, ukwezi kwa mbere abanye natwe, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu, ukwa gatandatu, ukwa karindwi, ukwa munani, ukwa cyenda, ukwa cumi, turi kugera ku musozo. Ni gute tutashima? Nta cyatubuza gushima Imana, nta cyatubuza kuririmba zaburi. Nukuri. Mama Rema, byigeze bikubaho ukarebera mu madirishya abandi bashima batamba? Siko buriya ubundi buriya umuntu wese yatekereje kera, yego, akareba aho ahagaze uyu munsi, ntabwo tuwiteka kera hanjye uhansubijemo, nta n'umuntu wanyiyegereza, nta n'umuntu wakongera kwicarana nanjye. Ariko dushimiye Imana yafashe kera hacu ikahafubika, ikahahisha. Uyu munsi abantu bakaba batwegera, kaba nta muntu wegera ngo yihungize. Ariko usubije y'amaso, usubiyeyo gato, oya ntukibagirwe kera hawe. Nubwo Imana yahadupfubikiye, ariko ntitukibagirwe kera hacu. Hari habi, hari hasa nabi, nta byiringiro twari dufite, ariko dushimye Imana yaduhaye ibyiringiro. Uyu munsi tukaba dufite ibyiringiro byo kubaho. Haleluya, haleluya. Njyambwira abantu ngo muri 25 bukiri mu butayu biba bigikomeye, ariko njyambwira abantu ngo muri 39 na 40 uba watangiye kwinjira mu myaka y'amasezerano. Haleluya, haleluya. Dushimiye Imana ko rero yabanye natwe ikagira ibintu ipfuka. Ihimbazwe. Wigeze uhunga inzira nyabagendwa ukanyura mu udahura n'abantu?
babyita guca mu bigorigori ugahunga inzira nyabagendwa ukajya guca mu bigori wageramo wasanga ahantu hatari itumba rifatika ukavuga uti nyamara hari yaho ndi kubona byarakuze neza harimo inzira ifatika mu bigori ugenda mu bigori utitaye ko bigukata mbese nta kwita ku bikomere ugirira mu nzira itari nyabagendwa. Amen. Haleluya. Ariko dushima Imana ko nubwo twakomerekeye mu dusasero yego yatuzanishije amashimwe katuzana mu nzira nyabagendwa idukuye mu dusesero. Imana nihimbazwe yakoze iby'imbaraga. none utukuririmba zaburi zaca kandi ya Dawidi. Amen. Turukuririmba zaburi. Haleluya. Amen. Imana ihimbazwe. Abiringiye abantu barabahemukiye ariko abiringiye Uwiteka Amen. ntago ajya bakoze isoni. Uwacu yavuze neza ngo abiringiye Uwiteka Imana bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa uhora uhamye iteka ryose. Haleluya. Uwo musozi naho imvura iguye ntunyeganyezwa, mu izuba ntunyeganyezwa, mu gihe cy'amapfa ntunyeganyezwa, ngo kuko ngo uwo musozi uba ufite ibyiringiro byaho uhagaze. Ubundi ikibazo si uko wowe uri runaka ahubwo ibyiringiro byaho uhagaze niho hagutera imbaraga. Haleluya. Ubundi aho duhagaze niho hadutera imbaraga, naho twanyuze ntacyo bidutwaye ahubwo wageze ugahagarara niho haguteye imbaraga. Amina. Mana tugirire neza. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya. Ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana. Ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamya Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutugira. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutugira. Kandi ngukweriya yajyanywe n'ingoga, uko niko nzava mu isi. Ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana. Ubw'ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbaza Imana. Mu rugendo bimenya byose ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari ibyo mu gihe gito. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari ibyo mu gihe gito. Tuzaba ibihumbi turamya Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutugira. Uri Imana ikira nukamuri byose, ubuntu ni namutugira. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ndafashijwe. Mana ihimbazwe. Nukuri. Duhita dufatiwe tujye mu ijambo ry'Imana we. Tuve mu bwiza tujya mu bundi. Haleluya. Amen. Dushimiye Imana. Imana ni iyacu. Ibyo utasobanukiwe mu rugendo uzabimenya. Wirizwa n'ibyago biriho. Haleluya. Wirizwa n'ibyago biriho. Kuko ibyo utaramenya Uwiteka Imana azabikumenyesha. Wirizwa n'ibyago biriho kuko nibyo gihe gitoya. Wirizwa n'ubu
bugumba ufite kubera kuko ntago uragera hasara uracyari muri 38 uracyari muri 40 ntago uragera muri 90 humura uzabyara haleluya haleluya urabona byaranze abana byaranze humura ntago birakomera n'umwana w'ikirara yaraje bamubagiye inka humura bizemera bizakunda bazumva baziga bazaca bugufi bazakumvira humura amena Mana nihimbazwe tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana aho twavuye amina tugiye kwibuka iyo twavuye twibuka amateka yo twavuye agutere gukomera ibyo utaramenya mu rugendo Imana izabigusobanurira amina Gitabo cya Mose cyo kuva tugiye kuganira ku ijambo ryaho mu gice cya 23 turasoma duhere ku murongo waho wa 27 turasoma duhere ku murongo waho wa 27 dusoma ijambo ry'Imana reka wa muntu wacu nubundi akomerezaho impano yikore nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere yego nirukana abantu uzageramo bose yego ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu yego nzohereza amavuba kujya imbere yego yirukana abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe sinzabirukana imbere yawe umwaka umwe kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare inyamaswa zo mu ishyamba zikakigwira zikagutera ahubwo nzabirukana imbere yawe ni ruto ngeze aho uzagwirira ukazungura icyo gihugu nzagushyiriraho urugabano ruhere ku nyanja itukura rugere ku nyanja y'Abafilisitiya kandi ruhere ku butayu rugere ku ruzi Ufurate kuko nzabagabiza abatuye muri icyo gihugu mukabanesha mukabirukana imbere yanyu ntuzagire isezerano usezerana nabo cyangwa n'imana zabo ntibazagumye kuba mu gihugu cyawe kugira ngo batakuncumuraho kuko wakorera imana zabo ntibyabura kukubera umutego amen haleluya amen ametastai tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana noneho tugiye kuganira uburyo Imana idushiraho itandukaniro n'abandi haleluya haleluya uburyo Imana ishira itandukaniro ku mugabo wawe uburyo Imana ishira itandukaniro mu rugo iwawe haleluya uburyo Imana igushiraho itandukaniro ku bantu muvukana hakazamo iki itandukaniro haleluya uburyo Imana izana urugabano ku muntu yavuganye nayo haleluya Imana itugirire neza iri ni ijambo ry'Imana amena karavuze ngo nzakujya imbere uyu munsi ntago ari Mose uri kubibwirwa ntago ari nde Sididiyoni oya ninje ni wowe haleluya Uwiteka arakubwiye ngo azagira ate koko bazakujya imbere Imana ivuganye nanjye kizanja imbere nje bivuga wowe urumva iki kiganiro hita witunga urutoki uvuga ngo Imana ivuganye nanjye kizajya imbere kandi iravuze ngo izanesha amahanga ari imbere yanjye haleluya amina kandi iravuze ngo izazana n'izindi ngabo abantu basanzwe batagira ute batazi ako niko agaciro k'umuntu wavuganye n'Imana mavubi haleluya agaciro k'umuntu ubundi wavuganye n'Imana ntago Imana izana ingabo abantu bamenyereye kandi urugamba rw'Imana ntago Imana iruzanamo ingabo zisanzwe zimenyereye ntago Imana izana ibirwanisha abantu bamenyereye ahubwo iravuze ngo nzazana haleluya igitinyiro cyanje kuri wowe kandi muri icyo gitinyiro nzazanamo ibirwanisho haleluya nzazana ingabo zanjye ariyo mavubi haleluya urugamba rw'abana b'Imana ruhinduye isura haleluya Imana itanze ibirwanisho haleluya nzazana amavubi amena aza kurwanirize abahivi haleluya abayabusi haleluya izo ngabo nzakuzanira ni ingabo zitigeze zirwana mu yindi ntambara dushimiye Imana ko irwanishije ingabo zitigeze zirwana mu yindi ntambara zitaniyanduje haleluya amen Imana irwanishije ingabo zitiyanduje Imana irwanisha intambara zitarwanye mu yindi ntambara haleluya urugamba rw'umwana w'Imana Imana izana intambara zitigeze zihanduza zitarwanye mu yindi ntambara zitigeze zishimuta zitigeze ziba haleluya urwo ni urugamba Imana irimo none irangije iramubwira ngo kandi haleluya hagati yawe nabo bakurwanya nzazanamo
urugabano. Amena. Nzazanamo urugabano babukwabo nawe ubukwabo. Impamvu batandukanyije niyi. Haleluya. Sinshaka ko bazakumaramo imbaraga. Sinshaka kuzasangira nabo kuko ibyo musangira byaguhumanya. Sinshaka kuzagendana nabo. Haleluya. Ku muntu w'Imana haba mitandukaniro. Imana igira abantu ugendana nabo. Haleluya. Imana ishimwe. Iramubwiye ngo noneho rero kandi dore mbahindishije ubwoba kubwizo ngabo baguteye ibitugu barirutse. Buriya kurwana n'umuntu uri kwiruka biraryoha. Aguteye ibitugu uramubwira okay, aho ngaho umpaye umurindi wo kugwaniramo. Haleluya. Uwiteka arakubwiye ngo dore baguteye ibitugu ntibazongera kukurwanya kuko Uwiteka Imana hagati yawe nabo ashize mu rugabano kandi urwo rugabano rurindishije ingabo nyinshi. Amen. Haleluya. Ngo ariko ngo nibagera hakurya bajya bagera hakurya kandi bazi ko batsinzwe. Ngo bageze hakurya ngo ukimara gufata icyo gihugu. Amen. Ukimara gufata icyo gihugu ngo niwemerewe n'ubundi kurangara ngo kuko bicyo bashaka no kwihuza nawe kugira ngo bamenye imbaraga aho ziva. Haleluya. Ntuzasangire nabo, ntuzanywane nabo, ntuzaganire nabo, ntuzambarane nabo. Icyitonderwa. Uzi impamvu Imana yavuze ngo nta gahunda gusangira nabo. Iyo dusangiye batumara imbaraga. None iyo dusangiye bamenya amakuru yacu. Buriya umuntu witwa Samusoni niwe wakubwira impaka zo gusangira nabo. Samusoni niwe wakubwira impaka zo kujya kubashakamo umugeni. Samusoni ngo yagiye gushaka umugeni mu bwoko butari ubwabo. Ngo arenga urugabano. Ngo amaze kurenga urugabano ngagerayo biramukundira urukundo ruraza joteme ngo ziba nyinshi. Ngo joteme zibaye nyinshi Samusoni ziragenda ziramuhindura. Hari ibintu biduhindura ngo ziragenda ziramuhindura ngo nuko ngo Samusoni aratangira ngagenda acika kime. Ziragenda zirashira imbaraga z'umutima zimushiramo yinjiramo imbaraga z'urukundo ngo kandi urwo rukundo rwari urukundo rw'icaha rw'uburiganya. Ngo nuko rwa rukundo rw'uburiganya ngo ruragenda rumumaramo imbaraga, ruragenda rumumaramo ubwenge, ruragenda rumumaramo bose ngo rumujya mu misokoro rumwinjira mu maraso. Yaryama akaba ari rwo rugenda mu maraso ye, yarya akaba ari rwo yumva ngari kurya. Ngo nuko ngo kubera kuko ari yamaze kurenga urugabano ngo birangije ngo kuko ari yihuje n'umuntu utarakebwe ngarangije kumba mushaka iki amakuru. Amen. Impamvu Imana ishize urugabano hagati yacu. Amen. Hagati yacu nibiturwanya, hagati yawe nibikugisha impaka, nukugira ngo wowe ubwawe utarwana waramaze kwamurwa imbaraga. Buriya Samusoni yagiye kurwana intambara ya nyuma ariko imbaraga zaragize ute zarashize. Haleluya. Ubundi intambara ya nyuma nta kimarira umuntu. Intambara ya nyuma ikiba gisigaye nuko uyipfiramo. Imana yakugirira imbabazi kakubabarira ukiri muri iyo ntambara ariko ukagira ute ukayipfiramo. Ubundi iyo warenze urugabano tayari kugira ute gupfa. Ijambo ratubwiye ngo ntituve muki mu rugabano kandi Imana yavuze ngo nabahaye urugabano harimo itandukaniro. Menya uhuriwe. Amen. Menya uhuriwe umenya nabo mugendana. Menya aho ukwiye kuba naho utakwiye kugira ute kuba. Kuko utamenya aho ugiye kuba ukarenga urugabano nuko kurogora amaso kugira batakunogora amaso rero kubera kuko nabo bafite ibyo bagushaka nuko wirinda kurenga iki urugabano. Haleluya. Imana yavuze ngo nutarenga urugabano izabana nawe, izagumya igendane nawe, izakujya imbere ahataringana izaharinganyiza, izakubita abahivi, izakubita abadayimoni, izakubita ibitero, izakubita imbaraga uri kurwana nazo, izagukubitira ye ihere ku cyambere igeze ku cyanyuma ikigukubitira nutarenga urugabano. Imana ubwifuza iti mibyawe mbikontorore. Haleluya. Nubima ngabikontorora nzabigendamo mbikora uko mbishatse kuko ugiye kubikontorora bakunogora iki amaso ariko irakubwiye ngo nzabana nawe. Haleluya. Impamvu Imana itubwira ijambo ryitwa nzabana nawe nuko ibona turi abanyantege nkeya. Iravuga iti kamwegere muhumurize. Ihumure ryari rishize reka muhumurize mubwire ko nzabana nawe, mubwire ko nzabana nawe, mubwire ko nzamurengera, mubwire ko nubwo ari mu rugamba. Haleluya. Mubwire ko nzamukubitira abadayimoni. Haleluya. Mubwire ko nzamujya imbere hataringaniye nkaringanyiza, mubwire ko nzagendana nawe. Haleluya. Icyo kigahagurutsa Imana kuko abonye intege zawe nkeya, yabonye uzana
yabonye hari aho uzahura n'abahivu ukavuga uti yo mbega abakobwa beza, mbega abasore beza, ngo maze ngo yabona kuko hari aho muzahurira ngo igahita ishira mu rugabano. Haleluya. Dushimye Imana idushirira mu rugabano mbere y'igihe. Amen. Yirugabano itarushiramo mbere y'igihe kiba twaratorotse. Yashize mu rugabano mbere y'igihe, yashize mu rugabano mbere y'igihe, iyo itarushiramo mbere y'igihe ubu ngubu nawe uba warabaye nk'abandi, ubu ngubu nawe urara aho ubonye nk'abandi, kiba nawe urara bagukubita amavide nk'abandi. Ngarika Imana ngo yashizemo. Dushime Data twese wasize mu rugabano rudutandukanya n'ababisha bacu. Dushime Imana yashize mu rugabano ruturinda kujya mu byaha. Iyo idashira mu rugabano, ayewe Data we, iyo idashira mu rugabano kwiba byari byoroshe. Iyo idashira mu rugabano twese twari kuba ibihomora, ariko kubera yashize mu rugabano, urugabano ni bariyeri turinda. Haleluya. Njya mbwira abantu ngo ntago ari uko dukunda Imana, nuko Imana yatuziritse kigufi turizika kirekire twari guca tukajya kona. Haleluya. Uzareba ihene baziritse kigufi isimbukuruza, ariko ngo twembwe Imana kubw'urukundo rwayo yaraje ifata Concorde muzirika kigufi. Ravuga iti uzishitute ntago uzajya kona. Dushimiye Imana yatuziritse kigufi. Haleluya. Ariko izirika kirekire aba badayimoni ababahiva babaki wari kubagwamo, abayabusi bari kukwica, bari kukunegura amaso, bari kuyakura mukahapfira. Ariko kubw'urukundo rw'Imana iravuga iti reka nzirike kigufi ngishira mu rugabano rugutandukanya nabo, ngo hagati yacu nabo ngishiramo ingabo ziturwanirira, ngo kandi zitigeze zikoreshwa indi ntambara yose. Amen. Haleluya. Ingabo zikurwanirira ntago zigeze zijya mu yindi ntambara. Izi ngabo ni ingabo Imana yitoreje y'ubwayo, zitigeze zijya mu rugamba na rumwe rubaho, ahubwo ni ingabo Imana ihagurukije ku bwawe. Haleluya. Hari ingabo itangazo, hari ingabo Imana ihagurukije ku rwawe, zitigeze zikoreshwa indi ntambara kandi zitigeze zikoreshwa ku wundi muntu uwo ari we wese, ahubwo Imana izihagurukije kubera wowe. Haleluya. Amina. Hari ingabo Imana ihagurukije mu ruhande rwawe, zitigeze zirwana ngo zinanirwe, zitigeze zipfuka moya, zitigeze zitakaza ibyiringiro. Uwiteka guhagurukirije ingabo ze kubera kuko mu rugabano yashizemo rurimo gusa nta ngabo wanarusimbuka, ariko ahagurukije ingabo ngo zirwaneho. Uhagarara urebe uko zikurwanirira. Haleluya. Dushima Imana kizanye ingabo zirwana, twembwe tukarebera gusa. Urugamba turimo Imana rurimo. Haleluya. Urugamba rwe niba Imana rurimo, wiba umusivire ngo urenge urugabano. Haleluya. Niba urugamba rwawe uziko Imana rurimo, wiba umusivire ngo urenge urugabano. Kandi niba Imana yakubwiye ngo nzabana nawe, haleluya, nzakujya imbere, haleluya, nzakurwanyiriza ababisha, haleluya, nzagendana nawe, nzibuka isezerano nasezeranye nawe, nzarindira urugabano. Wikwiruka ku bantu Imana yakuzana ingabo zo kubarwanya. Haleluya. Haleluya. Ntitukarwana imbere y'ingabo z'Imana. Haleluya. Dushimiye Imana kizanye ingabo zo kurwanira abantu bayo. Amen. Mu gicuku wari urimo. Amen. Mu gicuku wari urimo, Imana Data twese izanye ingabo zirwana, wowe senga gusa witurize. Haleluya. Urugamba rwa Imana rwiyiziyemo. Haleluya. Amen. Urugamba rwawe uko rwaba ruri kose, nirushaka ruba rumaze imyaka 30, niba wararuvuganyeho n'Imana, Imana irwiyiziyemo. Ese ufite kwizera? Ufite kwizera ngo dusengane Imana? Amen. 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 Mbese ufite kwizera ko Imana yohereje ingabo zitigeze gupfuka moya? Ufite kwizera ko Imana yohereje ingabo zitigeze kurwanishwa handi? Iravuze ngo izi ngabo na amavubi. Haleluya. Imana ngo yohereje amavubi. Haleluya. Ngakurwanire uneshe. Haleluya. Ngo kandi yohereje igitinyiro cyayo kuri wowe. Haleluya. Ibitari bikuri kugutinya bigiye kugutinya, ibyari byaragutinyutse bigiye kongera bigutinya, ibyari byarakwatse ijambo Uwiteka Imana gushizaho igitinyiro bigiye guhinda umushitsi, bivuga ngo wa muntu n'uw'Imana. Haleluya. Hari ibintu bigiye kuvuga ko uri umuntu w'Imana. Haleluya. Utarisobanura, hari ibigiye kuguhunga kuko uri umuntu w'iki w'Imana. Amen. Amen.
Haleluya. Ese urugamba rwawe ruziranyeho n'Imana? Mbese waba wararenze urugabano kandi Imana yaragushiriyeho urugabano? Hari n'abantu barenga urugabano bakajya kurwana bataye ingabo Imana yohereje. Ese waba warataye urugabano? Ariko twabwiye ngo guta urugabano ni kosa. Uturugabano abahivi bakuvuna umutwe, uturugabano baguca umutwe, uturugabano ikiziriko ugica. Mbese aharaho intambara yawe Imana muracyari kumwe? Mbese uracyafite imbaraga zo kwizera Imana? Uracyarwana n'ishaka n'umwete ryo kuguma ku kiziriko uziritswe? Nanga urukumva washaka kembu kagikata. Hari ukuntu hari filime nabonye umuntu ngo bakaba bamufashe akabacunga akagenda yibohora nabo bazi ngo umuntu bamuziritse kumba agacika bari bazi ngo bagize ute bamuziritse. Mbese ahari we ntago waciye ikiziriko cya sobuja? Ese wararetse Imana bari yikurwanirira ko yakwemereye kugendana nawe no kukujya imbere, ko yakubwiye ngo igitinyiro cyanjye kizabana nawe? Urakize ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uri muri gereza uri kwizera ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uri gusengera urubyaro uri kwizera ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uzi uri gusenga ngo Mana inshuro mfushije ubukwe Mana zibaye nyinshi uri kwizera ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uzi kredi zakwisha amadeni yakwishe cyamunara yaguteye uri kwizera ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uzi uri kubona urugo byanze uri kwizera ko igitinyiro cy'Imana kikuriho? Aho uri kubona abana byakomeye ibintu byakaze igitinyiro cy'Imana kiracyakuri uracyagihagazemo? Imana itugirire neza. Haleluya. Ndakubwira nanjye ndibwira nanjye ubundi namubyutse nibaza Mana igitinyiro cyawe ndacyakirinze kiracyandiho nanga nakikuye? Ubwo igisubizo ni wowe n'Imana yawe. Nanjye ubwo mfite ibyo nasubije Imana yanjye mu gitondo nkitekereza kuri iri jambo. Haleluya. Mana iraturaye ngo nzagu igitinyiro cyanjye kikubeho. Haleluya. Ubundi reka igitinyiro, uziko igitinyiro gituma umuntu yifuza kukuguza miliyoni 5 kandi nta nayo ufite wamwishura. Ukijijwe mu guti muri no misi nta mafaranga nkeneye. Icyo ni igitinyiro cy'Imana. Uziko igitinyiro cy'Imana gituma abantu bagutumira mu bukwe, bakagutumira mu bukwe bw'abantu bakomeye, bakakwicaza mu myanya y'abantu bari imbere kandi nta ni kese ufite uzabatwerera. Icyo ni igitinyiro cy'Imana. Uziko igitinyiro cy'Imana gituma abantu baguhamagara batonze umurongo, uzaba marene uzaba pare kandi nta n'amafaranga ugira. Icyo ni igitinyiro cy'Imana. Igitinyiro cy'Imana hari amasoko kitugomorora. Uziko igitinyiro cy'Imana gituma utegeka ukavuga ngo Mana nirukanye uburwayi bugahunga kubera igitinyiro cy'Imana. Igitinyiro cy'Imana kituzanaho kugira ibyo dutegeka. Igitinyiro cy'Imana cicarira byose. Haleluya. Mbese kiracyakuriho nanga cyakuvuyeho? Imana itugirire neza. Numvaga ari ijambo twaganiraho njya mbwira abantu ngo iyo ukeneye gusoma umurongo buri murongo ugenda wowe ubwawe ubyisomera ukasoma buri murongo kubera kuko iminota tuba dufite ntago bari myinshi, ntago bari iteraniro ryo kubwiriza umunsi wose. Ubwo rero igitinyiro cy'Imana kuriho. Mbese ingabo yagwaye kubana nazo uracyari kumwe nazo? Mbese nturarenga urugabano? Ni ibintu bitatu. Imana y'amahoro itugirire neza. Numva ijambo twaganira hari ndiri. Imana y'amahoro duhana umugisha. Amen. Kadusoze utanga nimero yawe ufashijwe nkanjye azaguhamagara n'ubundi bufashwe. Ndumva amavuta akindiho ntabwo nayihererana. Abakunzi banje nabo bakeneye kuguhamagara bataguhamagaye. Duhe nimero ubundi tudusengera twisoreze. 0788971561 iy'amahoro iduhana umugisha. Urukundo rw'Imana rurababeho. Kadusenga Imana. Birashoboka ko igitinyiro cy'Imana kitakikuriho. Birashoboka ko wavuye mu rugabano. Birashoboka ko utabanye na zanga Imana yakoherereje. Birashoboka ko bishobora no kuba byaraguteye ingaruka. Atura mu mutima wawe, watura ahantu uri hose ucyumva iki kiganiro, wature. Numara kwatura iri sengesho tugiye gusenga, Imana ikuzuriremo uhinduke mushaka ubw'imbabazi Imana ikugiriye. Amen. Mana yacu duciye bugufi twembwe abo wahamagaye ukaduhamagaza ijwi ryawe. Ijambo ryarambwe ngo nuko waduhamagaje uruvugirizo. Turagushimye ko waduhamagaye mu majwi abantu ndetse rimwe batabisobanukirwa, ariko waduhamagara tukumva. Hari ibyo uvuganye natwe muri iri jambo. Uratubwiye ngo wazanye igitinyiro kuri twe, ariko
nitwe twari dufite uko tukirinda kuko we kukizana warakiduhaye. Sinzi niba tukirinze igitinyiro wadusizeho, sinzi niba twaragumije kugendana n'ingabo wazitwoherereje, sinzi niba twaragumije Kristo kurinda ubumwe twari dufitanye nawe, sinzi niba twaragumye kurinda urugabano twari dufitanye n'abanzi bacu, nanga se sinzi niba twarakinga urugabano tukihuza n'abanzi bacu kugeza ubwo natwe tuba abanzi b'umusaraba. Uwiteka turakwinginze kuri uyu mugoroba, umuntu wese wumva yarashinguye inkomangizo y'uruzitiro akinjira akagenda akihuza n'abanzi b'umusaraba, akihuza n'abantu batavuga Imana, akihuza n'abandi bantu batizera Imana. Hari ibihugu bimwe iyo tuvuga Imana bamwe bavuga ngo nuko ngo turi mu bukoroni nanga se turi mu buretwa, bakumva ko ibintu tuvuga ngo ari ukugira ngo twembwe ubwacu ngo ubukene n'inzara hari ngo bisinzire, ariko nzi ko ari Imana ibana natwe, nzi ko ari Imana ibera hose icyarimwe. Rero n'ubundi hari abantu bamaze kwandura ibyo ngibyo bakavuga ngo mbese iyo Mana abantu bavuga ibahe, ariko kubayo turayizi. Twabonye imirimo y'amaboko yayo, twabonye utugirira neza, twabonye uturinda imbaraga z'abahivi, twabonye uzana ingabo zawe zikaturwanirira, twabonye udushiriraho urugabano, twabonye udukurira imbwa ku marembo zimoka, twabonye uturengera, twabonye utwubakira inkike, twabonye udutangira ingabo nyinshi zigapfaga ubwacu. Haleluya! Twabonye imirimo y'amaboko yawe. Icyampa umuntu wese warunambutse, icyampa umuntu wese arusenya urugabano akongera akagira ishaka ryo kurwubaka, akongera akizera Imana, akongera akiringira Imana, akongera akisakamo niba urugamba rw'Imana itakirurimo, akongera akayinginga ikagaruka mu rugamba. Ngangwe nuduha imbaraga Kristo zo kuguma aho wadushize, kuba mu rugabano rwacu, kuhagarara ingabo zikarwana. Ibyo ngibyo bidushoboze, uturinde kuba badezata, uturinde gukwepa urugamba, uturinde no kuba bakazitereyemo, kuko uratubwiye ngo urugamba ni wowe uruyoboye, kandi ubwo uruyoboye tuzatsinda. Apfa kuba ari urugamba tuziranyeho nawe. Urakoze kubw'ubuntu n'inama utugiriye muri iri jambo, turabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.